uburenganzira ushobotse umire hoye nabandi umigirire yagenyuve atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu makonda garutse kwangu tuganire kuri uyu munsi bamwe bamaze gutangira icyumweru giye ntabwo ndatangira ikindi cyumweru ndavuga itariki ngira ngo ni 10 uyu munsi zari 9 uyu munsi ni 9 harabamaze kugira ku itariki 10 rero ndagira ngo mbifurize kugira icyumweru cyiza kandi icyumweru kirimo ibikorwa by'ubutwari icyumweru kirimo ubwisanzure icyumweru kirimo kujugunya ubwoba Ajimara nko bisanzwe tugize iminsi tuganira ku bantu batwishamo ku bantu bakekwa ku bantu bashobora kuba ari babi bivanye no kwandi babona abantu bashobora kuba ari ntacyo batwaye bivanye nuko abantu babona ariko bimenyetso byinshi cyane kabigaragaza ko abo bantu ari abantu bwo kwirindwa nuko twari tumaze iminsi tuvuga ku mugaro yo bita mugasa hariya muri Malawi waciye ibintu hari nundi nawe bavuze uri muri Malawi witwa Asad arangwa muri Longwe Abo bantu nkuko bavuze rero ubutumwa bukomeje kungeraho ariko nubwo atarunja kuvuga uyu munsi ariko reka nsome ubutumwa bw'uyu muvandimwe aragira ati nge maze imyaka 16 mvuye muri Malawi ariko nk'umuntu wabaye imyaka 5 ibyaho ndabikurikira umunsi ku wundi nubwo mbikurikira ndi kure icyo navuga kindi mugasa atangiye guhungeta impunzi z'abanyarwanda atangiye guhungeta impunzi z'abanyarwanda nibwo uwitwa Fideli ucururiza Lirongwe yatewe aratemagurwa agira amahirwe ntiyapfa undi ucururiza nkotakota we baramuteye baramutemagura baramwica abandi benshi barasahuwe byahuriranye nuko mugasa yazengurukaga izo mpunzi azisaba amafaranga gutanga muri FPL aribwo bamuteranyirije amadorari 1600 ariko nanone bahayemo aba resistant hari aba habayemo mumbabarire ariko nanone habayemo aba resistant hari abanangiye gukangwa na mugasa na ekipe bafatanyije impamvu badatanga ubuhamya nkeka ko ari ukubera ko batagera kuri YouTube ibi bashobora kuba batabikurikirana ariko uriya musore waguhaye temwanyaje wakubwiye ko amaze amezi 3 avuyeyo agomba kuba afite amakuru mashya yakwizerwa haba kuri aba ba resista ari abishwe ndetse n'abasahuwe wamubaza en privé nkeka ko amakuru yayaguha urakoze cyane muvandimwe urumva ko ibyo tuvuga iyo tuvuga umuntu nk'uyu nguyu ukabona
intore zacejetse ukabona ari abo banyiri ubwite bakura ko ntabwo azongera kujya batubeshya mwabonye ibyabaye muri Mozambique ntabwo azongera kujya birirwa batubeshya ahubwo abacuruzi n'abantu tugomba kwitondera kubera ko twakomeje kujya twizengurukaho ibyo tuvuga n'ibyo tugana mu masari wacu kumbe abicanyi turi kumwe batubeshya ko ari abacuruzi batubeshya ko ari impunzi ariko mu by'ukuri ntaho bahuriye n'ibibazo nibo baduteza izo nkotanyi zo nyenza abo bicanyi harundi muntu rero arundi muntu muri Mozambique rwose nawe witwa Benjamin Ndagije uyu ndagije we akakanya tuvugana ngira ngo ntarava i Kigali ni umucuruzi uyu we ibye nagomba mu nkomeza Mozambique abicanyi bahari na bose bambaye ikoti ry'ubucuruzi iki kaba ari ikintu kibaje cyane kubona impunzi cyane cyane impunzi z'abahutu zivango barabishe babakwikira muri Kongo barabafunga nibaza umuntu ufite akababaro wicaye muri gereza arengana n'inkotanyi akaba ari ikindi kigoryi cy'umugabo cyangwa cy'umusaza kiri gufasha inkotanyi kugira nabo umuntu mwibaza igihe binde ubutumwa burareba abahutu cyane cyane sinzi mu mitwe yabo ibintu birimo hafunze abadokteri hafunze inzira karengane hafunze abasaza hafunze abakecuru hafunze iminja zirengana ariko ibigoryi nk'ibi ngibi bakabiha amafaranga ngo bijye kubamba bene wabo ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo giteye kwibaza aba bantu ni amafaranga bashaka aba bantu ni sinzi mu mitwe yabo mujye mumbwira aho muri Mozambique arebandagije babiri bose ni abacuruzi ariko umwe bita Benjamin yunguyu ubu tuvuga na Kigali ibyo muba mubyiteguye mwaba muri abakiriya be mwaba muri ibiki mwaba muri inshuti ze babare biki abavandimwe be aba bantu none ntabwo bizarangirira ndabinyiza ngo nimurajya mubona amakuru mujye munatwohereza n'amapicha izi picha tuzishyira ahantu ku mbuga zacu tuzerekana abantu tubatangaze ko ushobora kuba ngo umuntu yitwa Mako nta muntu n'umuzi Mako ku isi hari ba Mako benshi ugasanga wa Mako ntamenyekanye ariko umuntu yaba afite ifoto yo mu kabari yaba ari hehe itakuba werekanye isura ye gusa ibi bintu nabyo mubyitondere mubikore akazi kabisa mutwarize mu mafoto tujye twirwa tuyahanahana abantu bamenye nubwo umuntu uyu muntu yajyanwa mu nkiko bizaba bizwi ko ifoto ye niyi kuko ashobora kudusha kugira ifoto ugasanga afite ibyangombwa by'amazina atandukanye ariko ifoto yifite byanze bikunze byongera amakuru wa munakomeza kwisha ariko vanga umuntu yitwa ndagije gusa ntabwo bihagije mugerageze ifoto ye muyihererekanye ejo izaba yangezeho nabo aba bagabo bitwa ba Mugasa uyu Mugasa ndamagi amafoto ye nyabona amafoto y'abantu amenyekane naho tujyana ibirega abo bantu bajye bamenyekana dore ngo amafoto yabo hari ibintu tugomba hari bikora tugomba guhindura nibihagije gusa aba bantu barazwi hari rero abandi bantu bari muri Cape Town mwitonda aho ngaho ni ngo mundiri yabo bicanye ibyo ndabizi ntabwo ari kubariza ariko akaba ari uwitwa Claveri rero uyu nguyu akaba yari umuntu usanzwe ariko muri iyi minsi akaba afite amafaranga nyine ava kuri ayo maraso amafaranga y'amaraso rero uyu mugabo afite akaba afitemo akabari kitwa Ubuntu kari ahitwa Peru uyu mugabo rero niwe wakira abanyeshuri bose ngo bavuye mu Rwanda baje kwiga niwe wakira izo ntore niwe wakira ubicanyi uyu mugabo mu mwitondere cyane akaba afite ikindi gikorwa cy'amataxi ya Uber abantu mutega Uber aho ngaho Cape Town ni mwitonde kuko munsi bamubatumye mwagiye kuri lise mugatega Uber rero mugafata amataxi uyu mugabo ndahamya ko uyu munsi biriwe mu nama y'abashoferi bageze kuri umubare ntabwo nshatse kuvuga reka mwihorere ariko uyu munsi biriwe mu nama ubwo rero mwitonde kuko uyu mugabo Claveri niwe uhagarariye abo bicanye ba FPL uyu ahagarariye abicanye ba FPL kandi ntabwo ari umuntu usanzwe ibyo mbabwire ndabizi neza mwitonde rero ikindi nuko hari abandi bicanye babiri rero abandi bicanyi babiri bari hari uwitwa Salehe ari aho ngaho muri Zambia Salehe uyu ari muri Zambia abantu bari muri Zambia mumenyere uyu Salehe mutwaze amafoto ye aba bantu barahari ndabwiza ukuri ko muri Zambia huzuye abantu
bigize indyarya cyane babicanye bari aho ngaho bavuga ko bacuruza aba bose tugomba kubashakira uburyo tugomba gutandukana n'aba bantu bakagira uruhande rwabo natwe tukagira rwacu kubera ko aba nibo bicanye bakuru FPR twirwa tubanga abavantara abavantara nta muntu bazi abavantara nta kintu bikorera batuma arabene wacu babene wacu no batuma kubera ko indonke y'amafaranga ibiki byubahiro nibyo nababwiye ubwo rero yabona ataruze gushora kwambara ibizibaho nk'ibyama ko akavuga ati kiza nuko nabica ariko nkaramuka ngicyo kibazo gihari hakaba undi muntu rero aho ngaho undi muntu witwa Claude Claude yunguyu afite shop igira aho ngaho baramuvuga bakavuga ko Claude yimutse ari kajijisha arajijisha yu Claude akaba ari ahantu yitwaza akabata ni kamaniza akabata kama ni sinzi ko babivuga ariko nzi neza ko uyu Claude arahari nawe uyu mu mwitondere uyu Claude baramunuganuga kandi bafite ibimenyetso Claude rero nawe ndasaba ngo amafoto ye mujye munayangezaho mbyereka abantu nabwo ari gusoma amazina mu kirere gusa gusoma amazina mu kirere abantu bashobora kuba bitiranwa kikaba ikibazo ariko ifoto tunayibonye biba byiza rwose aba bantu bakorera bicanye bahisha bicanye bo muri FPL aba bose tugomba kubashyira ku karubanda ubu ntabyo byari byo ko ngo tuzajya twihisha ngo baratwihoya ikindi kintu mbabwiza ukuri iyo umuntu muhanganye akabazi ko ateri kofu gateri irindi agakubita ubuhiri nawe agakubita ubundi agakubita urushyi nawe agakubita urundi kubahana niho bihera nta muntu ushobora kuzakubaha kuri isi y'Imana agucira mu maso ukihanagura mugira ngo murakoze kirazira agucireho nawe umucireho wenda so namuciraho kabiri ibi rero ndagira ngo mbabwire ko ibintu byo kuguma mu bwoba ngo barabahiga ngo muri abanyarwanda ngo mwakoze ibyaha twese twitwa interahamwe igihe ibyo ntacyo bimbwa ngo nabuzaho baregera interahamwe urumva nabuzaho baregera interahamwe ibyo ntabwo mwaguma muri ubwo bwoba turabizi ku isi yatwubitseho urusyo ariko isi imaze kubimenya ababicanye rero nibo tugomba kwereka ko burya atari buno nimukomeza kugira ubwoba ndababwiza ukuri ntabwo ari kwanga ndi kubashora no kwirwanaho n'uburenganzira bwacu ababicanye babagambanye ibindaniriza abahutu abangaba mu bitondere abangaba bo umuti turawufite ntimugire ikibazo ndababwiza ukuri ibi mvuga ntabwo ari ubwiyahuzi ntabwo ari ibiki ahubwo nuko uburenganzira bwa muntu ariko maranira ugomba kubahirizwa ntabwo tugomba gukomeza dutegera abantu ijosi ku ngoko hakaba rero abandi bantu navuze imbere hari ikintu mugomba kujya mwitondera nimuzajya mubona tuvuze umuntu mukabona umuntu araruciye ararumira kuri ibi bintu mujye mwitonda mwongere mubishungure mubishyire mu bwenge iki ntabwo ari ikintu cyoroshye umuntu ashobora kukuvugaho kugira ngo aje kugutaka cyangwa se aje kugusingiza iki ni ikintu gikomeye niba ari umuntu bamuvuze muri ibi bintu ukabona aracecetse nta nubwo anyomoje nta nubwo aje muri komantere ngo abe yatukoma ko cyangwa abe ngoma ko ni ibiki mujye mukora icyitonderwa hari ikindi kintu rero cyumvikana abantu bose bamereza aya makuru bajye bemera neza ko aya makuru baba bampaye ntabwo nshobora kuyagira ibanga icyo nshobora kwirinda ni ukwirinda kuvuga amazina yawe ariko iyo umpaye amakuru nkaye nanjye nkomeza gukora ubucukumbuzi ngo menye ngo ninde wampaye amakuru kuko simba nshaka kugwa mu mutego wo kuba nafata umuntu akabuninga amakuru hariya yarangiza wenda se bafite icyo bapfa n'umuntu cyangwa se ashaka kureba mako uko ateye n'imitekerezo n'ibyo yemera akaza gukubita ibintu aho ngaho yamara kubikubita aho ngaho nanjye nti nabonye amakuru ibyo nabyo ndabikurikirana ibyo mbavuga rero mbivuga nkurikije reaction y'umuntu yampaye mu makuru n'uburyo mpaga mwayo makuru nkabivuga mu izina ryawe ariko mbwira abanyarwanda kandi mbivuga mbishimangira ko mba mfite umuntu wayamaye ndagira ngo rero mbabwize ukuri ko ibi bintu ntabwo bizarangira uku nguku mwiga kwirwanaho nababwiye ko kutunga intwaro yo kwirwanaho ntabwo ari icyaha
nkene bena aya mazina y'abicanyi ko bicanyi bamaze kuba benshi cyane nkene n'amafoto yabo ubundi niba bibaye ngombwa ko twirwana impamvu tuzazifite ni nk'igihumbi zararenze ntabwo tugomba komeza rero gutegereza ngo hari ibindi bintu nk'inkotanye n'abahanga no bakoresha twebwe ibyo bakora ku matelefone amatelefone murayafite ibyo bakora ubwicanyi bakoresha namaho kubakoresha namwe murayafite ni intwaro bakoresha namwe mwazibona niba umuntu akwimye amahoro nta kindi kiba gisigaye ni ukwirwanaho ntabwo ari rya jambo riva ngo bagukubita umusango ngo uhindukize uwundi oya ubahubwo niba kwita umusayo kubiteza ibiri wowe kubiteza ibiri niba gukubita umusayo umwe kubiteza ibiri ubiwe byarahindutse ntabwo rongiye gutinda ngomba arambire kubera ko umwanya wanjyanye hari ikiganiro narahimba koreye mu giswahili bora kimya kuriko kutamuka ama kuongea iki kiganiro kizagaruka nubundi muri iki cyumweru nzashaka umunsi kigaruke icyo mbasabye rero niki nuko ikiganiro natangije muri mu rw'igiswahili mugomba kugerageza kugihererekanya mukagisabikanya mukagereza abantu bashoboka kugira ngo mbe nagira kuraje gukomeza gusoma gukora iki kiganiro mu byukuri nabibonye ko wakitabiriye hari abantu benshi cyane barumva igiswahili hari n'abandi bavuga ati twe ntabwo tucyumva ariko abenshi bakitabiriye byanshimishije mugereze rero abo bantu muri ibyo bigo ko icyo dushaka ni ukubanza kubwiriza ambasade za Tanzania zo muri Kenya bamenye ngo abantu bari guhereza baranugwanugwa nabicanye ko nk'abo bantu bakora ibintu ashobora kugenda agasanga inyenda zo zikora muri Tanzania azikorera i Bujumbura azikorera Uganda azikorera Kenya ariko mu gihe abantu bashaka kuba bamaze kumva uyu muntu no kubuga by'indege bazajya banyura bikandagira ibyo mbabwira birashoboka ni ibintu bishoboka ndababwiza ukuri ko aba bantu kuba dufite amafoto yabo dufite amazina yabo ni ibintu by'ingirakamaro cyane ubu ntabwo ari cyaje bazajya bakomeza kwiruka ku bantu ndabinginze rero ibi biganiro mu bisabikanye ndavuze ngo mu bihererekanye ikindi mugerageze kwitandukanya n'abantu abandi babagwesha ngo ni inshuti ubushuti burasanzwe ariko hari imyitwarire ubonaho umuntu ikwereka neza ko uwo muntu atari umuntu wo kwikururaho mugerageze kusanya amakuru y'abo bicanyi bose byakanshimishije buri munsi ngiye mbona aya makuru nkashyira ku karubanda hanyuma rero wozumva twamuvuze kandi akumva ko aho twamushyize twamwibeshye cyangwa twamuhemukiye twiteguye kumusaba imbabazi mu gihe tubonye ibimenyetso simusiga bigaragaza ko umuntu twamwibekeyeho murakoze rero ntabwo ngiye kubatindira cyane na hejo ningira amahirwe yo kugira ikindi kiganiro mbakorera ndacyabitegura ubwo turi kumwe naho umunsi ukurikira abamaze kujya mu buriri mugire kuruhuka neza abamaze kubyuka namwe za Australia mugire ibikorwa byiza by'uyu munsi yari umukunzi wanyu mako tuzongera na hejo bye. Show us